Rekano ngire mbasuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza mwebwe akunzi bacu mukomeje kugenda mubana natwe mu makuru n'ibiganiro bitandukanye tugenda tubagezaho bayikaze nyine twa Teofile kanizire kuturaza kubana mbashimire mwebwe muri hano mu gihugu cy'u Rwanda bashimire mwebwe muri mu bihugu bijye bitandukanye kanizire ko ibihe byanyu byose bimeze neza niba ubuzima butameze neza na gusaba kwihangana no gukomera nge nitwa te nkuko nabikubwiye ni Ibendera TV busanzwe mumenyereye amakuru menshi atandukanye haba gospel ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubageza umunsi kundi uko bukintu kubyije byinshi byofasha ndetse byinshi bajyana mu nzira nzize rekanizire ko tubageza amakuru meza kandi yizewe dufatikanyije n'itsinda ry'abanyamakuru b'Ibendera TV rika tubashimire mu buryo bwose mudukurikiramo haba mwebwe mudubitekerezo ndetse n'impande zisi zitandukanye mugaragaraza ko turi kumwe turaza kubabwira inkuru zisa naho zidasanzwe inkuru ziza akuba zifite umwihariko wazo aho mu gihugu kimwe hano muri Afrika umugore cyangwa se umukobwa yagambiriye kuba yasambanya abagera ku 2000 nyuma yo kwanduzwa virusi itera sida maze nawe akagambirira kwanduza abagera ku 2000 cyane ko ngo nawe yayanduzwe n'abagabo maze akagambirira kwanduza abo bagabo bagera kuri uwo mubare turaza kubabwira neza ko kandi ko mu gihugu kimwe nanone umusore yafashwe ataburura umura mu gihe bivugwa neza ko uyu musore yafataga imirambo akayitaburura maze akagurisha bimwe muri ibyo bice by'umurambo yabashije gutaburura ngo hayikaze aho waba uri hose bana natwe by'umwariko akagozi ku kandi cyangwa se gatanu kuri gatanu usubscribinga kugira ngo tuzajye tubana uko bikintu uko bwije ubuke no kuduha ibitekerezo byawe maze like comment nabyo bibe ingenzi kugira ngo tuzajye tubana uko bukeye nuko bwije reka tubane muri ano makuru cyangwa se muri bino biganiro tugiye kugirana no muje kandi udasanzwe numwe mu bagize itsinda ry'amabandi witwa Adufo uyu musore kandi wabashije gufatwa abasha gutabura umurambo mwirimbi ry'abapadiri ndetse binavugwa ko uyu musore yaba ataburimira iyi mirambo agafata bimwe mu bice bye by'imirambo yabashe kuba yatabura cyangwa se yabashe kuba yazamura maze akajya kuyigurisha n'abaturage kandi bo muri ako gace bari bamaze iminsi cyane bibaza uburyo kandi bashobora kubaza uburyo bushobora kubaza akoresha kugira ngo bafate uyu mujura cyangwa se bafate abagizi banabi bakunze kugenda batuburira iyi mirambo maze babura uko babigenza umunsi umwe kandi aba batuye muri ino karitsiye muri ako gace kandi biyemeje kandi kurara badasinzire ndetse kugira ngo bakore ibishoboka byose bafate abo bagizi banabi ndetse bataburira imirambo ni mu minsi mike cyane ubwo hari hashize iminsi mike itambutse maze bamaze gushyingura iri muntu muri iryo rimbi bakimara kandi kumushyingura aba bafashe ingamba zose zishoboka zose kugira ngo bafate umujura cyangwa se uyu mugizi wa nabi usanzwe utaburira imirambo ndetse biyemeza kurara ijoro ryose ni mwijo kandi rimwe bidatinze mu masaha akuze cyane uyu musore witwa Arufo yitwaje igipiki n'igitiyo yaraje yaje bamurima ndetse batangira gucukura baramurika ari nano arika none abaraye muri iryo joro bamwe na bamwe batangira gufata ama video bakoresheje telefone ntiyabasha kubimenya ndetse uwafashe amashusho yakomeje kuyafata umujura atarakuramo umurambo ndetse akomeza kugenda amwegera umujura abonye ko yavumbuwe ahita yirukanka aracika ariko kandi ntibyarangiraho ngaho kuko abaturage bakomeje umugabo ndetse no kuba bagira umuhate kugira ngo bafate uwo murambo uwo mushura ndetse ubasha gutabura imirambo maze bigera naho bamushikiza inzego z'umutekano kugeza uyu munsi none rero bari arimo arakurikiranwa ndetse bashaka uburyo yafatwa kugira ngo aryozwe amabi yakoze indi nkuru isa naho idasanzwe ni mu gihugu cya Kenya umukobwa akunze kwita Rusi wagambiriye kwanduza abagera ku 2000 ndetse akabanduza virusi itera sida n'amagambo akomeye cyane yatangajwe n'uyu mukobwa agiye ati mwese mugiye gupfa vuba hangaha amagambo rero kandi yateye ubwoba abagabo batari bake abagabo kandi benshi batuye mu gace ka Embakasi mu mujyi wa Nairobi ni mu gihugu cya Kenya kandi ubu bari mu bwoba bukomeye cyane nyuma yuko kandi uyu mugore umwe muri mu batuye muri kano gace atangaje ko yanduje abagera kuri 200 ku bushake cyane ko nawe yari yabigambiriye uyu mugore kandi avuga neza ko yanduye agakoko gatera sida kuwa 22 z'ukwa 9 2019 uyu mugore kandi ngo yandujwe n'inshuti ye ubwo bari bagiye mu kirori kimwe aho bari bagiye gusangira uyu mugore kandi w'imyaka 28 witwa Rusi James muri byo birori kandi bakoze ubwo bari ku ishuri
ishuri ngo babikoreye hanze y'ishuri, ariko kandi baza no gukomeza mu kigo bakomeza kunywa inzoga nyinshi cyane. Bukeye kandi ngo nibwo kandi yisanze yaryamanye n'umwe mu basore kandi bari basangiye inzoga, ndetse avuga neza ko bari basinze bose ngo atamenya neza ko bakoresheje agakingirizo. Uyu mugore kandi ngo akimara gusanga yaranduye sida muri ibyo birori, kandi yahise yiha intego byibuze ngo kwagomba kwihimura ku bagabo, maze nawe akanduza abarenga ibihumbi bibiri. Amakuru avuga neza ko kandi akimara kubona ko yasambanye na mugenzi we, ndetse yanahise abona ko batigeze bashobora kuba bakibikingiye cyangwa se umukoresha agakingirizo, ndetse kuva ubwo yiyumvamo ko byanze bikunze ashobora kuba yaranduye sida, cyane ko ngo bataba barakoresheje agakingizo, we ubwe yitwaje ko ibi byaba ari uko nawe agomba kwihimura kubandi bagabo bagenzi we. Nyamara kandi amakuru aturuka kuri uwo musore baryamanye we avuga neza ko atigeze akorera ngo cyangwa se ngo ye yakoresheje agakingirizo, ariko kandi ngo umukobwa ngo ibyo yishizemo nuko ngo ibyo yishizemo bitaba ari ukuri cyangwa se bitaba ari byo. Yabonye neza ko ngo yibuze burundu, maze ahitamo kuba shitani burundu, kandi mbere hose cyangwa se mu buryo bwari busanzwe yari umuntu nk'abandi. Aho ngaho kandi naho kandi yahise afata umwanzuro ko agiye kwanduza abagabo benshi cyane, ndetse bashoboka nk'uburyo bwo kwihorera nawe. Yagize ati kandi nari mbize neza ko abagabo bankunda cyane, ndetse banyirukaho ndetse benshi cyane, abubatse ndetse n'abatubatse, abasore bagiye batandukanye, baba abangendaho umunsi kundi uko bukene kugwije, nta munsi umwe kandi wigeze wongera gushira ntaryamanye n'umugabo mushya, kandi bwiraga ndyamanye n'abagabo bane ku munsi umwe. Uyu mugore kandi wateye benshi cyane ubwoba, avuga neza ko amaze kwanduza abagabo n'abasore barenga kuri 200, aho kandi abagera ku 156 ari abanyeshuri biganaga kuri kaminuza, abandi basigaye 44 ngo n'abagabo bubatse, harimo kandi n'abarimu abacamanza, ibyamamare ndetse n'abanyapolitike bagiye batandukanye. Uyu mugore kandi muri make yarahiriye kandi kurimbura abagabo bose bashoboka baryamanye nawe, ndetse bose ngo bakaba bari kwishyura ikosa ry'umusore umwe witwa Giovanni cyangwa se Giovanni, akaba yarakoze ikosa rikomeye cyane ryo kwanduza uyu mukobwa virusi itera sida. Yagize ati kandi umunsi wanyu uzashira uze abagabo mwanyangirije ubuzima, ubu nanjye ngiye gutuma mubyishyura, ndetse mugire na benshi mwangiririza ubuzima harimo n'imiryango yanyureka. Ni inkuru rero isa naho idasanzwe, aho umuntu agambirira gukora ikibi, tuvuga tuti Yesu yagiye kugaruka mu buryo budasanzwe. Bimwe mu byano biri kugenda bisoreka, tubashimire mwebwe twabanye ndetse namwe musanzwe mudukurikira mu mbuga zacu zigiye zitandukanye, bakuri YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, hose ni Ibendera TV. Reka twizere ko tuzagenda tubana mu makuru n'ibiganiro bitandukanye bya buri munsi, by'umwihariko amaze gusubscribinga kwe ngo tuzanye tubana aho ahariho hose, kuri Facebook liking, kuri Instagram, kuri Twitter udufollowing, maze tuzajye tubana uko ubukene kubwije umunsi kundi. Ndabakunda cyane, ngiye nitwa Teo. Ciao ciao, Imana y'amahoro ibane namwe, nyaboneka murushaho gusenga ndetse no gusengera isi dutuyemo.